Kera bari i Nyanza byabaguye izanduka. Intamati ya Rutinda mihomeka iminsi zabaye. Bamwita Birara byasamye umwana waneye umusonga w'amaguru atatu akanya umusonga w'amaguru abiri. Hari uwaneye abiri biramunanira, ariko neye uwatatu byose ni ntamati zaritambika nyirampamaruga. Umva di cyabo, umva di, ndabikubwira birashoboka. Yari yarabaye agatuza karuhambiza. Komera, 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 komera. Guma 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 guma. Yego, guma, ye. Abari mu rugo Reba bose ukuntu baruvuyemo, bavuye muri guma mu rugo nta nama y'abaminisitiri ibaye. Birara byasamye Jean Marcel niwe ubakuye mu rugo. Amazina yanyu mwitwa bande? Twanyufite Imana. Banyita Intare y'Irungu, umuti bacukura bagakiza abana barwaye inzoka. Ingo. Guma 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 ingo. Yewe yewe. Kavura abana bacu bagakira. Bagakira. Bavuza gakondo. Barera. Kira. Kirawodo. Kira wa mukobwa we. Mu by'ukuri aha turi twari turi i Kigali, tubonye umuntu ufite impano mu majyepfo ahazwi nko muri Nyaruguru. Nyaruguru imodoka igenda amasaha 12, amapine arashyuha, moteri igashyuha, ukabyihanganira kugira ngo ugere kuri uyu mugabo. Twe tumusuye turi Bozize TV. Ukore subscribe, ukore share, ukore view, niyo nkunga yawe ngo tuzamuke dutere imbere. Nyumvira. Iterambere ryacu rirabareba. Marcel Byasamye, wakomeza ubwira. Ndababwiza ukuri, amategeko afite ubutegetsi. Mugarukire aho, ubundi ibindi tuzabyongera hejuru. Dusoje tubashimira mwese mwakunze video yacu. Nawe ubishaka kora subscribe, ibiganiro byacu, amakuru mashya, ibyegeranyo ubibone kandi vuba. Ni Bozize TV, Bozize Francois Hollande Official Astero Vista. Birara byasamye umwana watewe urushinge Dusuye mu nnyo. muganga, dusuye muganga wa wundi uvura abantu bose umunsi ku munsi, agakiza abantu bose, ni nk'umuremyi. Aratangira kwibwira amazina yanyu mwitwa? Ya Safari Emily. Nyesafari. Kamiliyo. Emiliana. Emeriana, Emeriana, uraho neza? Ndaho. Ubwo twari turi muri Kigali hari kure, hari kure, dukoze urugendo turirukanse tugeze hano muri Nyaruguru, tuhasanze umugabo wa mbere twiga Marcel, tubonye n'umuganga Nyasafari Mariana. Emeriana, uvura indwara zihe? Njye mvura indwara zose zishoboka. Indwara Njye zose mvura zishoboka. indwara zose Amarozi, zishoboka. ibihaduri, imidido n'ibibembe byose muravura? N'abana bato bose ndabavura. Bose urabavura. Ibanga ni irihe? N'agapfura zose uraziha. Azagapfa zose ndazivura. Byose ibanga ni irihe? Ni umuti. Ese waba warabyize mu ishuri, ni umurage wawe n'ababyeyi? Ni umurage. Ahubwo njye mfite ibyangombwa byemerewe na leta. Wowe uri umuganga wa gihanga, muba mu rugaga rw'abaganga wemewe na leta. Mu by'ukuri ufite ibyangombwa. None mukorera hehe? Twari icyicaro cyacu ni Nyamata. Muri hano Nyamata? Kuba hano muri Nyaruguru twabasanze ntabwo ari mu rugo neza. Umugabo Mukorera Nyamata. bita ndera. Birara byasamye. Yawe ya. Atajya buma umunwa yabonye Ariko ibintu. baramwana. Umugabo bita Birara byasamye atajya bumva umunwa yabonye ibiryo. Njye niwe nkunda umuti muzima. Njye umuti ukora kuri wowe kuko ari wowe uzi kuhiga. Mu by'ukuri bantu mudukurikiye televiziyo nyarwanda yitwa Bozize TV, dukorera hano kuri YouTube channel. Mudukurikire, muduhe subscribe, muduhe view, tuzamuke. Inkunga yanyu mu iterambere ryacu irashimishije. Emeriana na Birara byasamye barahuye, baraganira, baratubwira. Mu by'ukuri Birara byasamye we ngo impano ye ni iyihe? Birara byasamye? Impano ya Birara byasamye, njyewe impano ya Birara byasamye icyo mbona, ntabwo nabumba umunwa nabonye ibiryo. Yego, we ntabwo wabumba Niyo umunwa. mpano mfite. Ntabwo wabumba. Sinabumba umunwa nabonye ibiryo. Ntabwo bibaho. Njyewe iyo babizanye ndabikecura. Yego. Njye ahantu nkura imiti myiza kandi ikosohotse, njye mfite umuganga Musa, niwe wanyigishije kandi niwe wankuguye. Umuganga Musa? Ehe, Musa uri wakora Nyamata. hehe? I Nyamata, ku kiraro cy'i Nyamata. Musa hariya w'inyamata ku niwe wabashyize mu kazi, niwe wabatangije mu kazi. Ehe. Kugeza uyu munsi wa none muri Kugera n'uyu munsi abaganga wa none twe turi abaganga. b'inararibonye. Turakora n'inararibonye. Amazina yanyu? Twakoze amahugurwa, nyirabaye muri titire y'umurenge wacu na wa mwana umwanya wa kabiri. Ibyo ntiwanabikora. Amazina yanyu twamenye tukiri muri Kigali. Njye nari Kigali ku giti cy'inyoni, nabonye ngo umuganga Nyasafari Emeriana, umuganga wikorera uvura amarozi, ibihaduri, imidido, ibibembe n'ibindi byose. N'umutima n'igifu. Umutima n'igifu. Yego, komeza tubwire. Twasuye Umutima, uke, igifu, abatuye. Bihadura ingingo. Noneho ibindi n'umwijima ndawuvura. N'umwijima uravura. Bo n'indwara z'abana zatekeye. Ibitegano murabivura? N'ibitegano ndabivura. Yewe, nabo bandi batari gufata umutekano mwiza wo kugira ngo yiterere akabariro. Akabariro. Nuko ribaye. Akomeje ku Ibyo kabariro. turabikora yingo. Yego, Ni ibyacu. Ni ibyacu. Yego, umuntu udatera akabariro, utabasha guhinduka umugabo neza umubiri. Ndamuvura. Muhindukize, umwerekeze. Emera na Nyasafari, wasiga nimero yawe kugira ngo abadukurikiye, Abanyarwanda, isi yose, mpuzamahanga, bazagufashe, baguhamagare, bakugane. Icyo nabuze n'ibitabo. Tuzabigisha. Icyo buze n'ibitabo. Nimero ya telefone mukoresha niyo ngo bazabashe kubafasha. Muduhe Wampaye igitabo. nomero ya telefone. Muduhe ibitabo. Nimero ya telefone ubwo nababura, reka tubarangire iyo mugabo Nomero zawe za Birabyasamye. telefone zingahe? Birabyasamye, 078065 Kuri wewe nyine. 87 Reka 5. turaguha izacu. Duhamagare, uduhe Muduhe inkunga. n'inkunga nanditse. Uzi umuntu warozwe, ufite amarozi amaranye igihe, muturangire kuri iyi nimero ikurikira: 0780658753. Aravurwa, abona ubufasha kandi bwiza. Mu by'ukuri dukomeje cyane tubashimira cyane ku kiganiro twagiranye. Abadukurikiye bagomba gukora subscribe ngo bakore iki? Ndabigusabye. Yes. Mudushyire muri kandaratire Twe mudushingire zemerwa ko ivuriro, dushake dufite inanga rya buvuzi gakondo. amavuriro twe Twe tuvura. dushaka kugira tuvure gakondo. Abandi bagiye Kandi nta bushobozi babura dufite. amategeko Muduhe yo kuvura. amacumbi y'abarwayi Ni bacu, ukuri. tuyabone mu ngo zacu, cyangwa muduhe Umukobwa uburyo twanayabona utagira ndetse igitsina, umukobwa tubone aho udashukwa, twicara mu byicaro by'iwacu. umukobwa udashukwa, umukobwa udafite eterimini, Ababuze nawe urubyaro, wishyire. ababuze urubyaro, Nawe wishyire. Ababuze kubona n'abagabo babo ndabifite, kubona n'abagabo ndabifite. Emeriyana. Emeriyana. Bwira Abanyarwanda badukurikiye bakore subscribe ngo bakore iki? Kasi kuri de. Subscribe. Sikarayibe. Subscribe. Sikarayibe. Bakore view. Yode. Bakore view, bakore share, baturangire n'abandi. Twitwa Bozize TV. Jye mujye ku bitaro. Turinjiye. Ngo ni Bozize TV. Turinjiye, uwo Televiziyo bita yitwa Birara Bozize. Shaka Byasamye. kugira ngo ngendere ku nge nabone ibitaro iwanjye Yego. cyangwa ahandi hantu nge nakorera.